Ndakwereka ahantu turamenyera ko ari keza. Twatangiye. Ejide, kiratangira, wipresente ku bafana. Bwira abafana. Aha. Shyiramo na. Njyewe nitwa Alvin Davis Egide aka Namabisadu, ntibikarengane duhana. Chief Editor. Man, ibyo boro man ntabwo ari cyane. Noneho urasa neza, Chief Editor we. Ndavuga. Basi reba gatoya. Reba gashaka ki. Vuga ngo habari, vuga ngo habari gusa, habari. Ntabwo barakumenya ko. Garuka kwa Albert, man. Ntabwo nzi ibintu by'amavideo, ntabwo ari ibyanjye. Man, Garura abandi hano. man, Ejide. Oya, yagezemo. Garura kwa Albert. Wagwan. Siyeri, ibi bintu ntabwo. Welcome to our YouTube channel. Yawe. Turasa nk'ibipupe, man. Finally ya channel turayifunguye. Iyi channel se ko mbona tuzahatwikara. Ni ukuvuga ngo tuzajya tubagezaho utuntu twa buri munsi, ukuntu akazi kagenze, dore bano bose n'abo dukorana. Hariya haruguru harimo umuntu wanga iterambere rya bagenzi. Yaraturwanyije azi ko tutazabifungura, none dore birarangiye. Channel turayifunguye, tugiye gutangira kwa uploadinga video. Satani twamutsinze. Yagiye kure. Mubanze murayikinge, mukande subscribers, munasharinge.